ese background ya Oprah nyirizina ishingiye kuki irimo ibiki urakuze cyane Oprah Gayer Winfrey turamubona uyu munsi shining akora ni ibiganiro n'abantu bakomeye baba star aba perezida b'ibihugu ariko Gayer Winfrey n'uyu nguyu hahize kuko umubare munini wagaragaje ko abo bana ntago baterwa inda n'abantu bari mu myaka imwe oya baterwa inda n'abagabo baterwa inda n'abasore babarusha hejuru y'imyaka 5 by'ukuri hari icyo bakuruje umwana ese abo basore wababwira iki wababwira iki ubihanangiriza nicyo ngicyo nifuza kuko mu by'ukuri ibintu bari gukoranaga ari byiza wababwira iki urakoze reka ngire icyo mbivugaho Kwenye kubahikaze kuri Shiloh TV mu kiganiro Think Like a Billionaire ariko uyu munsi tukaba turi buvuge ku muntu uri inspiration cyane uwo muntu mu mwitege ninde muri studio ndi Charlotte Kanyange nkaba ntari njye nyine ndi kumwe na Nange Jean Bosco Bosco umeze gute meze neza cyane uyu munsi dufite akahe gashya ku bantu bacu badukurikiye ku bantu bakurikira Shiloh TV ku bantu bakurikira Think Like a Billionaire ku bantu bishimira ibiganiro byacu ya urakoze cyane tubaha ikaze dufite umuntu w'icyamamare urabona Think Like a Billionaire ndi became a billionaire hari abantu bagiye babikora tukaba rero tugiye kuzana abo bantu nanone bagiye babikora kuko ntago ari ibitabo gusa haragiye bakura za information mu bitabo none bakazikora kayo mpamvu rero tubazanye abo bantu abo billionaire abagiye turabereka aba billionaire tujye kuzabaza na aba billionaire benshi barabakene bavuke mu buzima bubabaye bubabaje ariko bakaba uyu munsi ari abantu bakwishimirwa bari ku rwego rwiza uyu munsi bakaba ari abaherwe uyu munsi bakaba ari abantu isigiraho uyu munsi bakaba ari abantu b'inspiringa abandi cyane uyu munsi turavuga kuri Oprah Gayer Winfrey Oprah Gayer Winfrey ndabiza abantu benshi aramunsi ese Oprah Gayer Winfrey abantu bakurikirana ibiganiro by'ibyamamare cyane cyane umuntu wese ukomeye mwisaba yifuza gukora ikiganiro na Oprah Winfrey ubona ba Obama abantu bakomeye wabonye ejo bundi Meghan na Prince Harry aho bahise bakorana ikiganiro bamaze guturuka ni ukuvuga ngo waba uturutse hehe mu bwami bw'Ubwongereza waba uturutse muri Amerika ikikubwira ko wakomeye nuko ukorana nayo ikiganiro usoje utakubanye nayo ikiganiro mu bintu bya byose uri gukora ntabwo biba bigoye biragoye so Oprah Gayer Winfrey rero mwamwumvise ko ari actor akaba ari yes akina amafilime no mu hostel akora kuri television nyine ni umunyamakuru aha ate ha pro studio ni umuntu ukomeye cyane ufite studio itunganya amafilime afite Oprah Winfrey network ubwo ni channel ya televiziyo ikora ibiganiro bitandukanye bya Oprah ubwo yikorera so ni umuntu ukomeye ariko mbere yuko tugenda kuri Oprah no na nibigwi bye uyu munsi reka turebe Oprah ahahise nyirizina Oprah yanyuze mu buzima bumeze gute ahahize se ha Oprah nago hari horoshye gusa tutararenga aho ngaho Oprah ubu ngubu bagize imyaka 67 yavutse mu 1954 mu kwa mbere ku itariki 29 avukira muri Leta Bosco Kosiasko muri Leta ya Mississippi ubwo wenda tugiye kuganira ko hahise ariko ndashaka ko aba single mothers abantu cyangwa se abantu bafite ababyeyi bibana batafite abagabo single mothers cyangwa se habaho na single fathers ariko umubyeyi umwe urera umwana yes ni babi hafi ni ukuvuga ngo ikiganiro kiragutse nk'uko turi kubivuga turi kwivugira kuri bano bastari kuri bano bantu b'ibyamamare ariko bafite background isa nikomeye mwo bafite background itari yoroshye niyo mpamvu duhereye kuri Oprah kandi Oprah ndabizi neza ko muri bumwigiriho byinshi Oprah Winfrey
niki kintu nyirizina cya gishobora kuba cyaramuranze kandi nyiri mu bwana bwiwe gishobora kuba gikomeye hari n'abanyarwanda benshi babicamo ndetse hari n'abantu benshi ku isi babicamo ese background ya Oprah nyirizina ishingiye kuki irime bijye urakuvuze cyane Oprah Gayle Winfrey turamubona uyu munsi shining akora ni ibiganiro n'abantu bakomeye baba star aba perezida b'ibihugu ariko Gayle Winfrey n'uyu nguyu hahize Oprah Winfrey yavutse kuri single mother mu unmarried nyine umuma mutarima utarakoze mariage arerwa na nyina nyina akaba yari umukene cyane nyina yakoraga mu rugo umukozi wo mu rugo ariko kubera ubushobozi bwari bukenya kuri nyina atabasha kurera umwana yamujyanye mu majyaruguru kwa nyirakuru noneho nyirakuru wa Oprah Gayle Winfrey nta bushobozi yari afite ariko wenda tribuze tujye kureba ne ese kuba udafite ubushobozi uri umumama kuba udafite ubushobozi uri umubyeyi bisobanuye ko umwana wawe abaho nabe nabyo turaje tubirebe hari akantu ugomba gukora umwana wawe nubwo ubushobozi ari ntabwo ariko ukamurema mu buzima bwa hazaza so Oprah nyirakuru wa Gayle Winfrey Oprah ikintu yakoze ya nta bushobozi yarafite akazajya afata imifuka yes yari umukene cyane birenze akaza yafata imifuka impamvu nyina wa Gayle Winfrey Oprah bamwita ri Rivianita ri we impamvu byagenze kuriya akamujyana nuko sibye no kuba yarafite ubukene ariko ntago yakoraga mu rugo rw'ahantu sobanuye ko byaba bigoye wenda tugarutse hari abana babakora mu ngo z'abantu nyuma bagatwara inda abagabo babo wenda ntibabatware yes wa mwana akamwohereza kwa nyirakuru ariko nyirakuru nawe ari umukene abanyarwanda turi kubyumva cyane kuko ayo makesizi akunze kubaho wa mwana ukamwohereza kwa nyogokuru cyangwa se ku mubyeyi ukubyara nyogokuru wo kwa mama ni ukuvuga ngo ni umubyeyi ubyara umukobwa yes nawe ari umukene cyane ku buryo butangaje niho Bosco yaravuze yamudoderaga imyenda ya rero mu buzima yabayemo Oprah nyirakuru nta bushobozi yari afite bwo kuba yagura uyu mwana imyenda akajya afata imifuka y'ibirayi akayidodamo imyenda mu byumve wenda dukurikire neza twibaze umwana wawe yambaye imyenda y'imifuka yambaye imyenda idoze mu mifuka abana yageraga kwishyura bakamuseka wenda ku mwana mutonya ni igisebo kuba bagenzi be ni complex kwa ariko ikintu kibabaje ntago ari uko yambaraga imyenda bakamuseka nuko nyirakuru baje kumwambura umwana kuko ubuyobozi bwarabibonaga ko atabashije kurera umwana rero baza kumwambura umwana ariko mbere y'uko bamwambura umwana nyirakuru wa Oprah Winfrey yakoze ikintu gikomeye yatoje Oprah Winfrey gusoma verse za Bible noneho muri church kubera karakana gafite imyaka itatu gasoma Bible verse ku buryo butangaje bakitaga Ruth nyine cya gitabo cya Ruth gasoma imirongo verse za Bible ku buryo butangaje nkuvuga ngo yarafashe umwana mutoza ikintu noneho kuko akana kaye karamenyeye kujya mu ahantu mu mbaga kakaba kabasha gusoma ibintu ama verse gadatinya abantu ni wo Oprah w'uyu munsi turi kubona byatumye atinyuka bituma atinyuka kakira kana gafite imyaka atinyuka kuvuga hakiri kare nibyo bimubeshejeho uyu munsi rero ubwo umwana bamwambuye nyirakuru kubera ko atarafite ubushobozi bwo kumurera umwana asubira kwa nyina kandi wibuke nyina akora ahantu noneho icyaje gukurikiraho ni iki nyina nawe ntabwo yayoroshye hari igihe tuvukira kuba umuntu avukira ku mubyeyi ariko ugasanga n'umubyeyi nawe ibintu byose biba bigira mu ruhare ntago okay reka wenda tubivuge neza biba bibabashe cyane abanyarwanda mu byumve kandi tubyumve cyane niba uri umubyeyi menya ko imwe mu mico ufite ishobora kuzangiza abana bawe yes ikindi cya kabiri imwe mu mico ufite itari myiza izagira ingaruka ku mibereho y'abana bawe nibyo tugiye kumva nona mama wa Winfrey urumva wa Oprah yabyaye Oprah amujyanye na kwa nyirakuru na nyirakuru yarakenye ese hanyuma yo kubyara Winfrey yabigenje ati yabyaye abandi bana rero Oprah Winfrey mama we yatangiye kubyara abandi yatangiye kubyara
urumva Winfrey baramujyanye kubera ko nyina tarafite ubushobozi bwo kuba kunyira kuri tarafite ubushobozi bwo kumurera nyina aramwakiriye ariko nanone nyina nkaho ya control izo ubwo buzima nkaho yakitaye ku burere bw'umwana asigaranye afite abashyizemo undi mukobwa bita Patrice abyara ubwo ni murumuna wa Oprah Winfrey murumuna wa Oprah Winfrey umwana yitwa Patricia kandi muri bwa bukene kandi naho Oprah Winfrey aturutse bitewe nuko nyakura tabashaka kumurera ese ababyeyi bari bamwe papa wabo birumvikana ntago bari bamwe papa wabo ntago yarumwe wumve icyo kintu tugikomeza wumve icyo kintu ikintu kiri bwigisha umwana uramubyaye ubyaye wa kabiri kuba papa batandukanye muri mu bukene kandi ntago yarekeye rero turi kuvuga ibigeragezo Oprah Winfrey uyu munsi uri gushininga yahuye nabyo Oprah Winfrey urumva bamaze kubyara Patricia byabaye ngombwa ko Oprah Winfrey ajya kurerwa mu zindi mu kandi gace ubwo rero Oprah Winfrey uwo Patricia yapfuye mu 2003 ngishwe n'iki na kokayine kwidroga uvuga ngo izo depression depression mwana aba yarahuye nazo abazize kokayine mu 2003 barapfuye rero Oprah Winfrey yagiye kurerwa mu yindi mu yandi mafamily Oprah Winfrey yakorerwa mu yandi mafamiye ku myaka 9 gusa. Yafashwe ku ngufu. Afatwa ku ngufu arakana gato. Afatwa ku ngufu n'abayobozi umwe, ntabwo byabaye umunsi umwe. Byabaye igikorwa gikomeza. Ariramo arererwa aho ngaho ariko akoreshwa sexual abuse. Noneho izo sexual abuse zaje kuvamo ko umwana yanga famiye abamo. Awe mafamiye yabo nukuvuga ngo wenda ku bantu batari bari kumva sexual abuse nukuvuga ngo ni nko gukorerwa violence ni nko ibaze kujya kurereshwa umwana yaragize imyaka 9 agiye kurereshwa mu yindi famiye atangiye gufatwa ku ngufu ku myaka 9 kandi afatwa ku ngufu n'abantu batandukanye mukegeranyo harimo bakazine harimo inshuti z'umuryango inshuti z'umuryango aho hantu yagiye kurererwa wibaze uwo mwana utangiye gufatwa ku ngufu ku bantu batandukanye ku myaka 9 ese ahazaza he hameze gute ariko ubu ngubu barashininga yes rero ko urwo rugendo rwa Oprah Winfrey yamaze kugira umutima wo kwanga iyo famiye yaratorongeye ajya kuba mu muhanda umwana w'umukobwa mu muhanda buriya niyo mpamvu ututwana tuba mu mihanda nuzajya ukabona humanity igikuzamo wibaza impamvu yabitera kuba umwana ari mu muhanda ushobora kuba ari uburara bw'umwana ako shobora kuba atari n'uburara bw'umwana yarahunze ibibazo ubwo Oprah Winfrey nicyo yakoze Oprah Winfrey nicyo yakoze yarahunze amaze gutorongera rero nk'umwana w'umukobwa nta kindi cyaje kuvamo no gutwara inda mu muhanda wenye abatwaye inda ubwo atwaye inda rero Oprah Winfrey ku myaka 14 umwana utwaye inda yabyaye umwana wapfuye premature umwana wiwe yavutse igihe kitageze arangije aranapfa umwana avuka igihe kitageze abarapfuye ikintu kibabaje rero muri ibyo ngibyo nuko byamuviyemo umuga kwa kutazongera kubyana rimwe kuko yabyaye akiri muto abuze urubwe umwana bimuviyemo ubumuga kwa kutazongera kubyara na rimwe uyu munsi Oprah Winfrey nta mwana afite kubera ubumuga yakuye kuri ku mafamiye kuri bya bibazo byose yagiye ahura nabyo no kubyara kiri mutonyi Oprah Winfrey wibuke yari afite impano yo gusoma verse yatojwe na mukecuru we ariko hagataho nyina wa Oprah Winfrey ari weri yahise abyara undi mukobwa wa gatatu ntago yatinzagamo Nukuvuga ngo Patricia yari umwana wa kabiri yarapfuye yishwe na kokayine. Yes. Akurikizaho undi mukobwa wa gatatu. Yeah. Akurikizaho abyara n'umuhungu wa kane ari we Jeffrey. Yicwa na sida. We nawe yicwa na sida. Muri kubyumva ababyeyi muri kubyumva. Ya turasaba biye gusa turabwira n'urubyiruko. Urubyiruko twebwe. Nitwe cyerekezo cy'abana bacu ejo hazaza. Ariko se tugiye kwigira kuki? Turi kuvuga Oprah Winfrey kuko hari single hari abantu baturutse kuri ba single mothers barerwa na umwe umubyeyi umwe murumva urwego agezeho kuba asiga afite studio Hollywood ikoresha kuvuga ngo yabaye arakazi
afite 2.7 tutanze nazigabanya ahubwo tu ariko ari muri Nibia afite biliyari y'amadolari biliyari z'amadolari ebyiri n'ibice birindwi mwabyumvise n'amafaranga ndumva ari bije y'igihugu cyacu. Okay, mwabyumvise Oprah Winfrey rero n'umuntu uyu munsi ni umwe mu bagore bakomeye mu isi. Uri muntu wese wabonye ikigano yakoranye na Mandela aya ikigano yakoranye na Obama nakubwiye naguhaye urugero rw'eke rw'ejo bundi ntuza Harry na ni Meghan na Harry Prince bakiva mu bwami bwabongereza bakoranye ikigano na Oprah Winfrey nuko mvuga ngo ni umuntu wa buri president ukomeye ariko uba wifuza gukorana nayo ikiganiro. Hari nakandi gashona nabonye irihana yarinje muri studio yiwe. Yes. Arangije aravuga ho inzozi zanjye nipfuzaga kuzakorana na Oprah. Oprah yamwiyakiriye yishimye. Ese wowe hanyuma y'ibibazo bikomeye waba waranyuzemo niba warabinyuzemo hanyuma yaba uri kubona bari ku struggling ese wababwira iki birashoboka ko wazasigara uri umuntu isi yifuza guhura nawe? Yabaye cyane cyane abakobwa. Abakobwa nimwe terambere ry'igihugu cyacu. Abakobwa abari nimwebwe isi itezeho amakiriro nimwebwe muzubaka isi. Abari gusa cyangwa mugomba kubimenya nimwebwe impamvu ndi kuvuga bari rega muri bamama nubwo burere bwose nimwebwe mu butanga cyane cyane buri abagabo abapapa bagira inshingano zo kubaka urugo rwo mbega ariko ababyeyi umuco umubyeyi w'umumama adafite biba bigoye ku mwana bigora ku mwana azabasha kubaho neza turebye ubuzima ri yanyujije muri Winfrey kandi suyi nta yindi mpamvu turebye abana ri yabyaye bose yaba Patricia yishwe na cocaine Jeffrey nawe yicwa na sida ubwo nta bana yabyaye 2009 nibwo Winfrey yamenye ko wa mwana wa gatatu wa mukobwa wa gatatu nawe bari baramutwaye mu bigo by'imfubyi ntago yarabizi rero nibwo amenye ko ariho ubwo urumva ubwo kugeze uyu munota Winfrey afite umuvandimwe himba sinzi imba taravuye ntago ayo makuyo nyaze ariko urumva nibwo yabimenye ko afite umuvandimwe no kuvuga ngo mu bana nyina wariye riya byaye nta numwe yareze kandi ntago arebye ubuzima arimo. So abari rero kubuvukira ku mubyeyi utaraguhaye uburezi kuvukira ku mubyeyi w'umukene itonde reba vision reba hugana reba icyo ushaka niwe Oprah w'ahazaza haranira kuba Oprah w'ahazaza wirinda ubushukanyi wirinda utwo tuntu twatwe twose ikintu icyo ari cyo cyose kidaturutse mu maboko ya kidaturutse mu bwenge bwa kidaturutse mu gukora kwa ukakibona nka offer ukakibona nka nk'impano impano itatutse mu gukora izakugeraho ingaruka si uyu munsi ariko hazaza uzagwa mu mutego irindi nje hari ikintu nakwibwirira aba kamone kuko noneho ahubwo birakureba cyane hari ikintu nakwibwirira abakobwa kandi mwihangane munyumve kandi munyumve neza nta kintu hano hanze hari ibishuko dufite experience abadukurikiye bafite experience abagabo bafite amafaranga abasore bafite amafaranga ugasanga baboneyeho gushuka abana b'abakobwa cyangwa se gushuka abantu muri rusange abagore abakobwa. Sorry, ndibaza kuki abana abari bashukwa kuki abari bashuka kandi bamaze gukura reka wenda tugaruke ku rugero rwa Lee mama wa Oprah Winfrey ni ukuvuga ngo birashoboka ko bamwe muri abo bamuteraga inda ari wa wundi ukubwira okay uri mu bukene nakwishyurira inzu nakugaburira na guha bimwe mu byo udafite noneho kubera bya bikomere ufite by'ubuzima uri gucamo ukavuga ngo oh ndabyemeye kugira ngo anyishyurire inzu kugira ngo angaburire then nizo ngaruka zose duhura nazo Bosco nizo ngaruka zose abakobwa bahura nazo nk'umuntu uri mu wenda reka tugaruke hari ikintu nari nasobanukirwa neza umuntu yize kaminuza yagiriye umugisha ari kwiga kaminuza ariko muri ya kaminuza ari kwiga ntari kureba ko ari gutera imbere ariko ngo arashutwe
Ya bibaho hari nicyo nabwira n'abakobwa twirengagize cyangwa se twirinde kurarikira cyane ibyo bintu tudafite wenda usibye n'abakaminuza twirebere nabano wenda batagize amahirwe yo kwiga sibyo ntiwagize amahirwe yo kwiga uri umukobwa haje uhuye n'abasore uhuye n'abagabo bakubwira ndaguhiki I'm telling you the truth nta kintu umugabo yaguha na kimwe cyasimbura ahazaza hawe mu buzima nta kintu kimwe yaguha cyagusimburira ubuzima yaguha miliyoni yaguha imodoka yago ikintu cyose yago wowe ubwawe ni wowe ufite mu biganza byawe ubuzima bwawe wowe ubwawe ni wowe uzakirea iterambere ryawe irengagize bano bagabo bose bashobora kuba bakwereka ibyo baguha nta bari guprofita ubuzima bwawe gusa tubabwire ko bari kuba utakomeje kwiga ntago bisobanuye ko ubuzima bwurangiye kandi ntago bisobanuye ko uhita ushaka umugabo utarabiteguye bisubiremo ntago ntago bisobanuye gushaka umugabo nk'igisubizo cy'ibibazo kuko umugabo ntago ari paradise ntago ari paradizo ashobora kuba paradizo ariko binyuze mu nzira nzima wateguye igihe kigeze nawe ubona ko kigeze ariko mu gihe ubona mugenzi wawe njya mbibona abantu bahora mu magroupe menshi mugenzi wawe bitewe uko yambaye bitewe bizu bitewe utuntu twiza tugezweho ari class urabona nyine arebwa n'abantu benshi ukagira akantu ko kurarikira utuntu yes nanjye turankwiriye nigeze kubona umwana w'umukobwa yafashe perfume yundi nyine yabaye yamusigiye baga afata perfume yafungura baga afata perfume yitera hano then narongera arabika ishusho byamenyeretse niye ntaganyuzwe nuko adafite perfume mbega ari kwifuza ubuzima bw'umuntu yes nibyo birumvikana ariko se buriya ntago umuntu ufite future umuntu ufite vision umuntu ugutekereza umuntu uzaba umuntu ukomeye ntabwo yakitwara mbega ngo afate ubuzima bwa bucuruzi abugurishe abuharira undi muntu so ubwo ni ikiganiro kuba cyane cyane kireba ku bakobwa Oprah Girl Winfrey ariko si abakobwa gusa tureba abantu bose yaba abasore yaba umuntu uwo ari we wese wanyuze mu buzima bukomeye akarirwa n'umubyeyi umwe cyangwa se akarirwa n'ababyeyi bombi ariko bafite bari mu bukene twabyumvishe ntago we bigeze wenda bashobora kuba batarigeze bakudodera imyenda itukoze mu mifuka ariko ukanyurwa mu bundi buzima ariko aho Oprah Winfrey ari uyu munsi ni urugero rwiza rw'uko ubuzima bwawe bwo bwose ushobora kubunyuramo ariko bikarangira ubaye umutsinzi ikindi nakwibwirira aba single mothers cyangwa se abantu barera abana bonyine wenda niba uri umukobwa ukaba warabyaye ubungubu ukaba uri kurera umwana wenyine ntago uri umutsinzi ndetse no kurushaho ntago bivuze ngo indezo y'umwana cyangwa se ibizatunga umwana bizava muri abo bose bagusarandinze wowe ubwawe uri umutsinzi ndetse no kurushaho rera umwana wawe ugerageze uburyo umutoza inzira nziza zose ushoboye kandi zishoboka wirinde kuba wenda duhereye kuri mama wa Oprah Winfrey wirinde kubyara abo bana bose muri ubwo buryo butandukanye kandi nabo ngo baze bafite imico itari myiza wowe rero umwana wawe ugerageze uburyo uba independent kubishoboka ukore cyane nzi ko mu gihe runaka tuzakwigeraho byinshi nkanyira kuri wa Oprah abe nkanyira kuri wa mu bukene umwigishe umwigishe ibyo ushoboye bizamufasha nubwo ari umukene wenda twasoza dushimira leta y'u Rwanda ko iteza umugore imbere n'umwana w'umukobwa uko baca mu bintu byinshi by'ibigeragezo buriya njya mbibona iyo umubyeyi abyaye umwana w'umukobwa bazi ko paka mushyingiye azaba mucunga ariko ku musore ewe ako bosco tutararenga aho ngaho nge hari ikintu nifuza kukubaza kandi nanone nifuza kubaza abantu badukurikiye ni iki kintu wabwira abasore bagenzi bawe abagabo bagenzi bawe bitwaza amafaranga bagakora ibidakwiriye kuko hari ababyemera biba bibabashe kubona nge harabo hari nk'umuntu ubona ukavuga mu by'ukuri uyu muntu agira impuhe basi
yirengagije ibyishimo agiye gushakisha mu nzira mbi basagira impuhwe. Nicyo wabwira abagabo bifuza no bakoresha amafaranga yabo, abasore bakoresha amafaranga yabo bashuka abana b'abakobwa ari nabo bagenda babatera izo nda, kuko umubare munini wagaragaje ko abo bana ntago baterwa inda n'abantu bari mu myaka imwe. Oya, baterwa inda n'abagabo, baterwa inda n'abasore babarusha hejuru y'imyaka itanu. By'ukuri hari icyo uba wakuruje umwana. Ese abo basore wababwira iki? Wababwira iki ubihanangiriza? Nicyo ngicyo nifuza, kuko mu by'ukuri ibintu bari gukora ntabwo ari byiza. Wababwira iki? Urakoze. Reka ngire icyo mbivugaho. Nta bwami butagwa, niko natangira mvuga. Uyu mugabo, uyu musore uri gukoresha ifaranga kugira ngo ushuke umwana w'umukobwa, nta bwami butagwa. Kandi safe discipline niyo ituma ubona aba successful mu buzima bwe. Ayo mafaranga ufite uyu munsi, iyo source of income, iyo nkomoko y'amafaranga ufite uyu munsi, urayifite kubera ko wayitangiye uyigeraho kuko wari ufite discipline utarajya mu ngeso mbi. Ariko umunsi wari wo wose watangiye izi ngeso zo gushuka abana b'abakobwa, ubwo bwami ufite buzagwa. Si buzagwishwa nuko wabikoze gusa, buzagwishwa n'igihano cy'Imana. N'igihano cy'Imana. Ikindi rero, abasore, sinzi muri iyi minsi ukuntu bimeze, ariko nabo nta ndabona nibagire vision. Bagire vision, kuko umuntu ufite vision ntabwo yajya muri ibyo. Nago gupfusha amafaranga mu bidafite umumaro. Yes, biragoye nkanjye uyu munsi kumbwira ngo nakisangamo. Sibavuga ngo ibintu ngo byakugwiriye ngo nawe byakubo. Ni inzoga se zagusindishije zakugize wapi? Ntitukemere kuvuga ko ikintu kibi wagize mu ruhare wowe acyari impanuka. Ni imitekerezo ubusanzwe ufite, ya mitekerezo ye warabuze opportunity y'uburyo bizajya mu bikorwa. Haza akantu gatonya bikajya mu bikorwa. So reka mvuge ngo basore, mugire vision, mugire aho mugera. Umukobwa inshuti umufasha azi igihe kigeze, kandi akazi yarateguwe akaba mama w'abana. Ariko uwutateguye ntabwo aba mama w'abana. Wimutesha igihe ngo umwangirize ubuzima. Yes, umwangirize ubuzima. Abakobwa nabo ntabwo njye navuga ngo mvuga ku bahungu n'abapapa gusa ngo ndeke abakobwa. Abakobwa please, turabinginze, mugire indangagaciro za Kinyarwanda. Mugire indangagaciro za Kinyarwanda. Mugire intego. Mugire intego. Mwihagarareho, ariko namwe ntimube impamvu zo kugira ngo ibyo bintu bibe. Kuko uwo musore mba afite iryo rari, tubigarukeho. Hari abantu bafite irari bada ibyaha tu. Ariko nubwo afite iryo rari wihagazeho, ntabwo byashoboka. Ariko kubera ko nawe wagiye umutima uruhande rumwe rwaragiye, nicyo kizaba kuri uwo muntu. Wa musore ufite irari ntumubashe kumukaruma. Arakubeshye ko gukunda we ntunanariza ngo urebe ngo ese ubundi iyi niyo type? Ese vision yanjye ni iyi? Ese iki nicyo gihe cyo gukundana n'uyu musore? Murasomanye kabiri gatatu, urumva ikiza kwicyara iki? Okay. Musomanye rimwe kabiri gatatu, ikiza kwicyara iki? Urumva muri kwerekeza kuki? Niba musomanye umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu, urumva muri gukuri muri kujya he? Ni muri kubaka inzu nyine yo kuzagera hehe aho azaguhemukira? Kimwe nakwibwirira abakobwa, wenda tugana ku musozo, kandi nizere ko bari bucyumve, ntuzizere ko hari ikintu umuntu yaguha wowe utaziha. Birashoboka wenda ko uyu munsi utari kubasha kukiha, ariko fendefe uzakiha. Igihe cyose uri kugikorera, igihe cyose uri gushyiramo imbaraga, icyo ukunda urakiha. Kandi ikindi, nanjye ndi umukobwa, ikintu wakoreye ukageraho n'amaboko yawe mu bushobozi bwawe kikuryohera kurusha urwego rwose. Ya urugero rwiza rworoshye, ubu nguwe nguhaye impano, nta kibazo wabigeraho. Uhanayifata wishimye ati Bosco yampaye impano. Umpaye impano, nta kibazo nabigeraho, sinanashidikanya. Kuko turakorana, hari ubwenge ukoresha, hari urwego ugezeho, hari urwego ngezeho, kungurana ibitekerezo. Iyo mpano nubwo turi inshuti ariko byaba bivuye no mu byo dukorana n'uburyo dukora. So ikintu icyo cyose baguhereye impano, ariko nta kintu wakoze. Ujye gitindaho. Iyo nshuti nta kintu muhuriyeho. Muhuriye ngo ni urukundo, love gusa. Ukabona uri kubuhabwa impano. Attention.
uzazishyura kandi kuzishyura ni ingaruka z'inegative cyane cyane ku mukobwa ya twasoza oya dusoza hari umunyabwenge wavuze ngo urukundo rudafite intego no guta igihe urukundo rudafite intego no guta igihe ntago wabuza umuntu gukundana ni byiza ni byiza cyane ariko mubanze mwumve story twahereho ya Oprah Winfrey tunishimira urwego agezeho urwego buri wese yifuza nawe bo gutumiye muri studio ye gukorana nawe ikiganiro n'ukuri waba urundi muntu n'urwego rwiza tuboniraho no kubwira abasingo bazazi nkuko twakomeje tubivuga keep up mukomeze mukore komeza urinde umwana wawe komeza ushyiremo akabaraga kandi komeza wihagarareho finally navuga ngo inyenyeri kurimo izaka ubuzima ubaye mu bwari bwo bwose wowe haranira insinzi n'iterambere ryawe jya kwicara wandika ushushanye ugire image y'ahazaza hawe turabibutsa gukora subscribe comment ese murabyumva mute ese hari abantu muzi bajye bakora ibyo bintu ese mwebwe mwifuza igihugu cyacu ibyo bintu ko twabirandura koko nkuko twese tubyifuza ese wowe uratekereza iki mu rusange bitewe na kino kiganiro ese unezerewe Oprah Winfrey kora share abantu benshi nziko bamwigiraho kandi turabishimiye cyane turabakunda cyane ya single mothers tubabwire ngo bishobora kuba byarabaye ariko ntago ari umwanya ntago ari igihe ntukaje utekereza kuri past tekereza kuri future byakubayeho ariko na Oprah Winfrey bimaze kumubaho ni umutsinzi uyu munsi bikwigishe ko ushobora kuba Oprah Winfrey nubwo wabikoze bikaba kuko wabyaye n'urubuto ushobora kuzaba mu president w'igihugu murakoze cyane turabakunda murakoze cyane.